Ibihe byiza ku bantu mwese mukomeje kugenda mutugaragariza ko mukomeje kugenda mubana natwe mu makuru n'ibiganiro dukomeje kugenda tubategurira umunsi ku wundi. Niba dukurikira uri mu majyaruguru y'u Rwanda, mu majyepfo, iburasirazuba, iburengerazuba, umujyi wa Kigali, tubifurije ibihe byiza. Namwe mwese mudukurikira muri Rwotamasimbi, aho waba uherereye hose, reka tubifurize amahoro y'Imana, imigisha y'Imana, uburinzi bw'Imana n'ibyiza itanga ko byakomeza kugenda bibana namwe. Birumvikana ko tuba tugarutse kugenda tubagezaho amakuru aba akomeje kugenda asohoka mu bitangazamakuru, ku mbuga nkoranyambaga, ndetse n'ibiba bikomeje kugenda bibera aho dutuye, aho muri aka kanya tugiye kureba inkuru irimo kuvugwa hagati ya General Kainerugaba Muhoozi, umuhungu wa Perezida Yoweri Kaguta Museveni, ndetse n'Umunyarwandakazi Miss Mutesi Jolly wabaye Miss Rwanda 2016. Urukundo rurimo ruragurumana rero, abakobwa b'Abanyarwanda ndabona bakomeje kugenda bigarurira imitima y'ibyamamare hirya no hino kabisa. Abari Nyarwanda ni beza kabisa. Ibi ni ibigaragaza yuko u Rwanda rufite abakobwa beza cyane ugereranyije n'ibindi bihugu. Yes, niba nawe uri umujyama rero kabisa cyangwa uri umusore, ntuzirwe uvuga ngo ndajya gukura umugeni ahandi, mukure mu Rwanda, niho hari abakobwa beza bafite ibibero byiza, bateye neza. Ewana kabisa, ewa ndakunda kurahiye. Nujya ahantu utagiye mu Rwanda, ndakubwiye ngo uzaba wakishe. Yes, hagati ya Kainerugaba Muhoozi rero na Mutesi Jolly, urukundo rukomeje kugurumana, aho ubu ngubu noneho Kainerugaba Muhoozi, umuhungu wa Perezida Yoweri Kaguta Museveni, akaba n'umugaba w'ingabo zirwanira ku butaka hariya mu gihugu cya Uganda, yaje kuba yatangaza yuko agiye kurongora umugore wa kane. Bivuze ngo afite abagore batatu, arashaka kurongora umugore wa kane, kandi uwo mugore wa kane akaba agomba kuba ari Umunyarwandakazi. Ndetse aca amarenga anavuga yuko nta wundi ari Mutesi Jolly, aho yagize ati: "Mutesi Jolly ni mwiza cyane kugera n'aho uwiyita Beyonce atagira ubwiza nk'ubwa Mutesi Jolly." Ayo ni amagambo yashyize ku rubuga rwe rwa X rwahoze ari Twitter, nyuma y'uko ashyizeho ifoto y'uyu mukobwa w'Umunyarwandakazi wabaye Miss Rwanda 2016. Yakomeje avuga ati: "Umugore ngo agomba kuzaba atangirizwa n'inyuguti ya J", bisobanuye Mutesi Jolly. Ndetse Kainerugaba yanaboneyeho kuvuga ko uko byagenda kose mu mwaka utaha azaza mu Rwanda, akaza kujyana umugore we. Aravuga ati: "Ntago ari ibihuha, ntaki, ngomba umwaka utaha ngomba kuza mu Rwanda nkajyana umugore wanjye, ndamukunda kandi ni mwiza cyane." Ibi ngibi bitangajwe rero nyuma y'uko guhera mu mwaka wa 2022 aribwo hatangiye kugenda hagaragara urukundo rwa Mutesi Jolly na Kainerugaba Muhoozi, aho ubwo mu 2022 Kainerugaba Muhoozi yari arimo kwitegura ibirori by'isabukuru ye y'amavuko, yavuze yuko n'uyu Mutesi Jolly agomba kugaragara muri ibyo birori. Ariko noneho Mutesi Jolly amusubiza avuga yuko nubwo ataboneka ku yindi nshuro agomba kuzaboneka. Icyo gihe rero Kainerugaba akaba yaravugaga yuko bagomba no kugirana ibihe byiza. Ibi ngibi rero bikaba bigiye gukorwa nyuma y'uko uyu muhungu, uyu Generali Muhoozi kabisa, ahawe uburenganzira gushaka undi mugore na Yoweri Kaguta Museveni, ari nawe papa we, akaba ari nawe uyoboye igihugu cya Uganda. Ubwo rero reka turebe ngo umwaka utaha koko Kainerugaba azaza kujyana umugore we, azaza kujyana Mutesi Jolly. Uriya mutipe atera imitoma, ashyize amafoto ya Mutesi Jolly ku mbuga nkoranyambaga, arangije aravuga ati: "Ni mwiza, ni mwiza rwose, na Beyonce ntago yamwigereranyaho." Ha. Nawe niba ujya ubwira umukobwa utu tujambo, ndakubwiye ngo uri mubi ku bintu by'imitoma, aho uvuga ati: "Uyu mukobwa ni mwiza kabisa, na Beyonce ntago yahurira n'uyu mukobwa, uyu mukobwa ararenze, ni ikirenga, ah? Ni ikirenga, ndakurahiye, my friend." Umva rero, amakuru ari hanze aha ngaha rwose, entertainment tuba turi nazo. Iyi nkuru tuzakomeza tuyibarebere, turebe aho bigenda bigana. Nihamenyekana yuko hamenyekanye amatariki y'igihe Kainerugaba azaza gusabira Mutesi Jolly, azaza akabwira umuryango wa Mutesi Jolly ati: "Ariko buriya njyewe ndashaka umugore hano mu Rwanda, kandi rwose agomba kuba uyu mukobwa wanyu Mutesi Jolly, ndamukunda." Ayo matariki yose tuzagenda tuyabamenyesha. Ni inkuru tugomba kuzakurikirana, kuko ari Mutesi Jolly ni icyamamare, ari Kainerugaba Muhozi ni icyamamare, muramuzi cyane, umuhungu ukunda kwigaragaza cyane, kandi ni n'umusore. Uriya muhungu ni n'umusore, arakundwa cyane, eh? Arakundwa, ntago ari ibyo kubeshya. Ibyo byose tuzagenda tubibagezaho gatanu ku kandi. Wowe rero urimo gukunda umukobwa wo mu kihe gihugu, niba uri umusore w'Umunyarwanda cyangwa se uri umusore uturuka mu bindi bihugu cyangwa uri no mu bindi bihugu, urimo gushaka umugore hehe? Ndagira ngo nkubwire yuko ugomba gushaka umugore mu Rwanda. Bimaze kugaragara yuko u Rwanda rufite abakobwa beza. Aya makuru aravugwa nyuma y'uko kandi hari indi nkuru ivuga ko uyu Miss Mutesi Jolly, nubwo Kainerugaba avuga gutya, hari amakuru avuga yuko Miss Mutesi Jolly ashobora kuba ari mu rukundo n'Umunyatanzaniya witwa Rugumi Saidi. Ubwo rero sinzi wa mungani ba bantu baririmbye ati: "Ninduza kijyana, ninduza kijyana." Reka ngaha turirimbe ngo: "Ninduza mujyana, ninduza mujyana." Esi reka dutegereze tuzarebe uzamujyana rero, uzamukukana. Hanyuma izi nkuru zose muzajya muzisanga ahangaha. Ntukabure amakuru kandi ntukumve amakuru y'ibihuha. Hari Sirimbi TV. Sirimbi TV yiyemeje kujya ibagezaho amakuru y'ukuri, amakuru y'ibyabaye, amakuru atavangiye, amakuru y'umwimerere. Ngayo ngo reka ngane ku musozo rero, mbifuriza urukundo rwiza kabisa, mu buryohe mu rukundo rwabo. Namwe mbifuriza kuba muba mwafashe umwanya mukabana natwe mu makuru n'ibiganiro tuba twabateguriye. Nizera ko aho muherereye hose mumeze neza cyane, kandi babwira ko turakomeza kugenda tubana mu yandi makuru n'ibindi biganiro ndakomeza kugenda mbategurira ahangaha ku Isimbi TV. Ngenda cyari umuhungu wanyu Mr Habu Big Baby Mandi DJ. Mukore ibisabwa birimo gukora subscribe cyangwa s'abonner, tujye tubasha kubana umunsi ku wundi. Hanyuma muduhe inama, ibitekerezo, ibyifuzo n'inyunganizi munyuze mu mwanya wa comment, munakoresha kuri bagenzi banyu kugira ngo umuryango wacu ukomeze kugenda waguka. Ndabakunda cyane, naho mu kanya mu yandi makuru n'ibindi biganiro. Ciao ciao.